Ka "Bonjour, bonjour". Hari igihe wumva akaririmbo kakakwirirwamo. Ejo umuntu yanyohereje akaririmbo gato kangana urwara, kanyirirwamo mu mutwe, mu mutima, numva niwe nishimye, ntazi impamvu. Ariko muri iki gitondo nabyutse ndavuga nti: "Nanjye ngiye kukagira agasengesho kanjye mbere yuko nkora ikindi kintu cyose." Ndagushimiye wowe Pacifique Kanyarwanda wakanyoherereje, nawe mukobwa nkeka ko uri Umurundikazi wakaririmbye. Ntabwo nkuzi, ntabwo ngiye kukaririmba ngakuramo amaramuko, ariko ndabashimiye mwembi, karamfashije kandi n'ubu karamfasha. Nawe nikagufasha ukagire isengesho ryawe, kuko ni gato cyane ariko ni keza. Dore uko kagenda kavuga: "Gendana nanjye, bana nanjye, numva aho ndi Yesu. Gendana nanjye, ndakwifuza, amagambo yawe araryohera. Mu mvura nyinshi, mu mbeho nyinshi, gumana nanjye, ntundeke." Ntabwo, reka ngasubiremo, wenda nta makosa menshi nkoze, ndebe. "Gendana nanjye, bana nanjye, numva aho ndi Yesu. Gendana nanjye, ndakwifuza, amagambo yawe araryohera. Mu mvura nyinshi, mu mbeho nyinshi, gumana nanjye, ntundeke." Amen, amen. Umunsi mwiza kuri mwese rero.